ntibigira uko bisabana b'Imana twongeye turatomboye kuba tugiye guhura n'Imana ahangaha kuri buri munsi kubera impuhwe zayo ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu Amen. Nimuhumure bana b'Imana, Imana iri kumwe natwe ahangaha buri munsi. Niba ushaka kudukurikira buri munsi, jya kuri YouTube wandikemo ijambo buri munsi, ushakashake buri munsi. Ikizakubwira ko hageze uzahasanga hari ikirango cya Bibiliya, ijambo ry'Imana rya buri munsi. Bityo nuhagera uhafungure, ufungure kandi ufungurire abandi buri munsi. Bityo Nyagasani agumane natwe buri munsi. Reka rero kuri uyu munsi twakira ijambo ry'ihumure rya Nyagasani muri ibaruwa nziza yatwandikiye kuri wa kane w'icyumweru cya karindwi cya Pasika, tariki 2/22/2022. Ubwo muri iki cyumweru cyose dutegereje Roho Mutagatifu kugira ngo aduhe ubumwe. Isomo rya mbere tujye kwakira ni ubutaki byakozwe n'intumwa umutwe wa 22, umurongo wa 30, n'umutwe wa 23, umurongo wa 6 kugeza ku wa 11. Pawulo bari bamufatiye mu ngoro y'Imana y'Yeruzalemu, nuko bukeye bw'uwo munsi umugabo w'ingabo ashaka kumenya neza icyo Abayahudi barega Pawulo, aramubohora, hanyuma ategeka abatwara abahereza bitambo n'inama nkuru yose baraterana, azana Pawulo amuhagarika imbere yabo. Pawulo ngo amenye ko iryo koraniro rigizwe n'igice cy'abasaduseyi n'ikindi cy'abafarizayi, avuga aranguruye imbere y'inama nkuru ati, bavandimwe, ndi umufarizayi nkaba umwana w'abafarizayi. Icyatumye nshyirwa mu rubanza, ndazira ko niringira izuka ry'abapfuye. Ngo amare kuvuga ibyo, havuka amakimbirane mu bafarizayi n'abasaduseyi, ikoraniro risubiranamo. Koko rero abasaduseyi bavugaga ko nta zuka, nta mumalayika, nta na roho bibaho, naho abafarizayi bakemera ko bibaho. Haba urusaku rwinshi, bituma bamwe mu bigishamategeko wo mu gice cy'abafarizayi bahaguruka, barwana ishyaka bikomeye, bagira bati, nta kibi tubona kuri uyu muntu. Mbese none roho yaba yaravuganye nawe cyangwa se umumalayika? Kubera ko amakimbirane yarushagaho gukomera, umugaba w'ingabo atinya ko bari butanyaguze Pawulo, niko gutegeka abasirikare ngo bamanuke bamuvane hagati yabo bamusubize mu kigo cyabo. Mu ijoro rikurikiyeho Nyagasani abonekera Pawulo aramubwira ati, komera, uko wambereye umugabo Yeruzalemu niko ugomba no kuzambera umugabo ni Roma. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi ya 16. Mana njye unyiragirire kuko ari ubuhungiro bwanjye. Mana njye unyiragirire kuko ari ubuhungiro bwanjye. Uhoraho ndamubwiye nti, ni wowe mutegetsi wanjye, uhoraho umunani wanjye n'umugabane wanjye, uko nzamera ni wowe ukuzi. Ndashimira uhoraho ungira inama, ndetse na nijoro umutima wanjye urabinyibutsa. Uhoraho mpora muzirikana ubudahwema, ubwo andi ruhande sinteze guhungabana. Nicyo gituma umutima wanjye unezerewe, amagara yanjye akamererwa neza, n'umubiri wanjye ukadendeza mu ituze. Kuko utazanterana ngo mbere ikuzimu, kandi ukaba utazemera ko umuyoboke wawe gupfana. Nta mahirwe yandi nagira atari wowe, uzamenyesha inzira y'ubugingo. Hafi yawe niho umunezero usendereye, iburyo bwawe hakaba umudabagiro udashira. Mana yanjye unyiragirire kuko ari wowe buhungiro bwanjye. Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo mu ivanjili ntagatifu ko yanditswe na Yohani umutwe 17 murongo wa 20 kugeza ku 26. Muri icyo gihe agiye kuva kuri iyi si ngo asange se, yubura amaso aherekeza ku ijuru maze asenga agira ati, si bo bonyine nsabira, ahubwo ndasabira n'abazanyemera babikesha ijambo ryabo, kugira ngo bose babe umwe, nk'uko wowe Dawe uri muri jye nanjye nkaba muri wowe. Ndasaba ko nawe ubunga ubumwe muri twe, kugira ngo isi yemere ko ari wowe wantumye, kandi ko uzo wampaye nanjye nararibahaye, kugira ngo babe umwe nk'uko natwe turi umwe. Mbe muri bo nawe ube muri jye, kugira ngo bagere ku bumwe bushyitse, maze isi imenye ko ari wowe wantumye, kandi ko wabakunze nk'uko wankunze. Dawe, ndashaka ko aho ndi abo wampaye nabo tuhabana, kugira ngo babone ikuzo ryanjye wampaye, kuko wankunze isi itararemwa. Dawe w'intungane, isi ntiyakumenye, ariko njye narakumenye, n'aba kandi bamenye ko ari wowe wantumye. Nabamenyesheje izina ryawe, kandi nzakomeza kurebamenyesha, kugira ngo urukundo wankunze rubabemo, nanjye kandi mbabemo. Iyo ni ivanjili ntagatifu. Abakristu bavandimwe, ihumure, ubumwe n'urukundo bya Kristu birangwe iwacu buri munsi.
tugende ku masomo atagatifu kirizimu byo yacu duteguriye umunsi turazirikana ku ngingo yo gusabira n'abatemera ese abatemera n'abatarabatizwa gusa aha aka kantu banzi gwaca akaronko uziko no mu batikristo babatijwe ndetse bakanakomezwa yewe ndacyakomeza bagashyingirwa yewe ndacyanakomeza bagahabwa n'ubusaseridoti bakimana ku buryo bw'isezerano n'abandi bakristo benshi bidani uziko harimo n'abatemera nirinze kuvuga bahakanye kandi byaba nk'ubu ndi padiri nkaba ntemera nakaga gakomeye iyo foto yabibishye ababyeyi ngira rya sengesho ryo gusabira n'abataremera wasanga urimo wasanga nanjye ndimo rero ikiruta no kwinda kubicurira abandi kuko kwemera atari amagambo gusa ahubwo ni kwa kwemera kujyana n'ibikorwa ibikorwa by'urukundo ibyo nibyo bikorwa nyine Imana ishima ukwemera kujyanye n'ibikorwa ahangana nimuze gutungurwa ko tugaragara nk'abakristo kenshi ariko baba kristo basaba ibibi ibidakwiye wa mukristo usabira umwanzi we kurimbuka umwanzi w'umukristo ninde babyeyi ubwo se uyu nguyu aremera nawe Yesu yamushyira ku rutonde rw'abatemera cyangwa rw'abemera ibaze nange nibaze reka mu kanya gatatu banze tunyarukire mu ishuri ry'abahakanyi ariko icyo nagusaba twirinde kuryinjiramo ahubwo turebere nko mu madirishya ibiri guhakorerwa ibiri guhabera hata natwe jo nejo ubundi bitazadufata wenda wasanga ishuri tuba turi kuryigamo tutabizi turyigamo rwihishwa twarangiza ngo turasabira abatemera ngo umunsi umwe Imana ngo yabwiye umukristo umwe waruje mu kiliziya ayizaniye ibibazo byo gukene yarafite ngo Imana imubarire mugoboke we mukure muri ubwo bukene ngo nuko Imana iramusubiza iti isengesho ryanda ryumvise kandi nanjye ndagukunda none rero nsaba icyo ushaka ariko icyo nsaba cyose ndagikubira umwanzi wawe ishuro ebyiri uriya mupagani ndamukubira kabiri nuko ngo wa mukristo areba hirya areba hino ati nisaba imodoka uriya muteterwa uriya mwanzi wanjye bari bumuhebyiri buriya byumvikana ubwo nisa nka miliyoni imwe y'amafaranga we barahita mukubira kabira muhebyiri ubu ndabantambutseho ankirane bose babireba ahita atangira kunsuzugwa no kunkandagira aha nibutse cyamushobora kikamwumvisha ubu ndarindagire arindagiye wese nuko wa mukristo ngera hegera Imana ati mana nkura mu ijisho rimwe ngo kandi wasangana nashyizeho ami ye baba we babyeyi babyeyi mbe gisengesho riraha by'umukristo ko kusabira umupagani ubwo nyine ngo niba mukura mu ijisho rimwe umwanzi barahita munomora mwabiri yose hanyuma se umukristo ugize ibyago kandi byabaho niryo risigaye rigahita rihuma mbega gusaba nabi kuri aha abakristo umuntu w'umukristo umwa kandi byaba ngo aho kugira ngo umwanzi wanjye abeho neza kundusha ngo kiruta nuko twarindiragera twese hamwe mbega kaga n'agahinda karaha ababyeyi nirinze kuvuga ubwikunde nakubuswa ejo hashize muri rusange twazirikanye isengesho yo gusabirana la prière d'intercession aho Paulo yasabiraga abakuru ba kiliziya ya Efeze naho Yesu agasabira intumwa ze abasabira ubumwe uyu munsi nanone nuko agura imbi mu isengesho tukarenga imipaka nk'aba baganga nyine batagira umupaka Paulo na Yesu barabiduha mu rugero ubwo muri amasomo atagatifu hagarutsemo amagambo abiri y'ingenzi ihumure ry'Imana ndetse n'ubumwe bw'abemera byo bibishigiye hehe ku rukundo ngibyo biranga uwemera Imana uwemera Kristo ugomba kugira uruhare nawe mu kumurikira babatemera akagura imbibi agacingo yi imipaka ni nka kwa kundi ubwo Imana imaze kumpereza reka mpereze n'abandi ubwo Imana imaze kumfungurira reka mfungurire n'abandi kandi buri munsi ubwo Imana imaze kumboza no kumbumuriza reka nanjye mpoza abandi mu mazina ya Paulo mutagatifu n'umwe ya Kristo harimo iyo mwita bikomeye cyane kwavuga riruta yandi ni Paulo intumwa y'amahanga apotre des nations ubutumwa bwa Paulo bwarwo kwigisha abanyamahanga abapagani kugira ngo amenye inkuru nziza ntago Paulo yagumye Yeruzalem mu gusa nange kuvuga mu mujyi ahubwo yakomeje ingendo ze no mu batemera abakure aho senyuraga yigishaga abapagani bagahinduka bakemera inkuru nziza aho se kandi yahuye n'ibibazo n'ibitotezo byinshi gufungwa gutotezwa ndetse n'urupfu ruri hafi mwihumure rero nyagasana kamubonekera amukomeza ubwo yaragiye Roma naho mu bitoroshye kandi nyine niho azapfira nuko uyu munsi twamwumvise avuga ati Paulo komera ukwambera umugabo Yeruzalemu ni kugomba no kumbera umugabo ni Roma amen amen ni nkaho Yeruzalemu harabemera la foi abakristo babandi bagomba kwagura imbibi bagakomereza no mu batemera aho ngaho nyine Roma mubanzi bityo umuyahudi mu isengesho rye ntasaba Imana ngo imunobore mu ijisho rimwe ngo kugira ngo umunyaroma w'umuntu ubore mwabiri
ngo kubera ko ngo ari umwanzi we, nguko Pawulo na Dasaba ngo bamukuremo ijisho rimwe ngo n'abanyaroma bazabonereho bakuremo abiri, ahubwo ni ugukomera, guhumura ubukristu, guhumura abandi ubukristu. Abaromani bavandimwe tuzi ko aribo babye Yesu ku musaraba mu gihe bari bari ku butegetsi muri Isiraheli barabakoronije. Ariko akantu njye kuvuga mu gakurikira neza ntibyatumye Yesu atabasabira cyagihe yari arahangaha nyine ku musaraba. Nuko Yesu akabwira se ati, dawe babare kuko batazi icyo bakora. Yesu rero ntabe ko haba abagira nabi ku mpande nyinshi yo ku rwego mpuzamahanga, ntabe ko muri kiliziya ye harimo abemera ku mubiri gusa ariko ku mutima kuri roho shwi arabahakanye ibindani. Yesu ntabe ko harabanze kumwemera ariko we agakomeza kubasabira, ubwo yageze ati, abo wampaye si wo wonyine sabira, ahubwo ndasabira n'abazanyemera babikesha ijambo ryabo kugira ngo bose babe umwe. Amen. Ngo urwa rukundo rwa Kristo rutagira umupaka, ryasengesho Yesu asenga ririgira umupaka muri umutwe wa 17 w'Ivanjili ya Yohani. Uyu musaseridoti nyine usabira abantu bose ngo babe umwe mu gikumba kimwe, baragirwa n'umushumba umwe muri kiliziya Gatolika ntagatifu kandi itunganye ishingiye no ku ntumwa. Ngira isengesho ry'ingeri zose rirenga amasano, aya masano y'amaraso, amasano mubiri, rikagera ku isano isumbi y'amaraso, isano ya roho, yasana abantu twese dufitanye nk'abana b'Imana muri Kristo, abavandimwe muri Kristo. Amen. Bakristo bana b'Imana, hari ubwo tubona Yesu yaratugiriye impuhwe tukamumenyaho gato, nuko rero tukicara muri kiliziya ye tubikesha ukwemera n'abatisimu twahawe, tukibwira ko ijuru twarigezemo tukirara, ubwo bamwe batangiye gucira abandi imanza, abatemera ngo batikoze isengesho, ngo batajya mu misa, abapagani ngo bageze ivanabi, ngo ubu ntiwazabona ijuru. Nyamara tukibageza zambuwe z'Imana zirenga imipaka, zambuwe zisesa urubanza, rya sengesho rya Yesu ryari no kubatemera, abasamwemera nyuma nyine babahakanye ndetse n'abahakanye rwimbi. Nuko rero nubwirasi bakaganisha abandi mu gucira abandi imanza bati, yewe uriya n'umusambanyi kabuhare ku rwego mpuzamahanga, ubwo se namusabira agahinduka? Uriya n'umwicanyi wamaze abantu sinakubwira, ashobora se guhinduka amusabiye? Kiriya gisambo cyahinduka nacyo? Uriya musizi se hari ikisengesho ryamukoraho? Ubwo agashyira abandi mu gatebo, nanjye kuvuga cy'imyavu ngo nta mukiro bazabona, ngo ntibazajya mu ijuru. Urero kubasengera ngo ni nk'ubuti inyuma yahuye, ni uguta igihe cyangwa kumena amazi kwibuye. Rimwe na rimwe wabona abandi avuye bari mu bucakara bw'icyaha, ukabana bacera nawe umugani w'Ikinyarwanda ngo akabahicwe ntikoga, ngo niyo koze ngo ntigashure umunuko. Mbese ukabamushyira mu gitebo kibi gusa ukamurebera mu ndorerwamo y'ikibi. Nyamara abahanga mu iyobokamana, nanjye kuvuga abakristu, uyu mugani bawuca kuri ubu buryo, bemeza ko akabahicwe ndekoga yewe gashobora no gucya kandi kagashure umunuko bitewe n'ukoza, ahakogereza ndetse n'icyakoresha koza. Amen, amen. Nguko mugani w'Abanyarwanda, kwemera ko nanjye nawe ndi yabyara umuhungu, kwemera ko n'undi yahinduka bitewe nanjye umukristo. Mu nama nkuru ya Vatikani ya kabiri, mu nyandiko yayo yitwa Lumen Gentium, igenekereje ni urumuri rw'amahanga, mu ngingo yitwa Le Mystère de l'Église, iyobera rya kiliziya, aho bavuga ku mukiro w'abari muri kiliziya, nabibwira ko ngo batayirimo kandi twese tuyirimo, le catholique univers universel, abari ku isi rusange nyine. Mu ngingo yayo ya 16 bagaruka ku mukino batemera, sali de no croyant, bati n'abantu bose atari ku mpamvu zabo bwite batashoboye kwemera ivanjili ya Kristo na kiliziya ye, ariko akabashaka Imana n'umutima wawo wose, bityo kubwira inema z'Imana ibariho nuko mbigire yabo bagaharanira gukora ugushaka kw'Imana. Ibyo bikorwa byiza babwirijwe n'umutima nama wabo, nawe ashobora kuronka ingoma y'ijuru. Amen, amen. Urakoze Yesu kutwakira natwe n'abari kure bose Yesu azabazana. Rero ahangaha muri iyi nyandiko ntabwo ari ukugira ngo abantu twirare, ubwo Yesu yabivuze nyine ngo n'ubundi turabizi isanzwe igira impuhwe, ngo dukomeze twivuga urute mu kibi uko dushatse mu buhakanyi ngo Imana izatubabarira. Ahubwo gutyo witwa umukristu niho waboneye ikiraka gishyushye cyo guheka abandi hehe mu isengesho ku mutima, abageza hehe ku Mana mu ijuru. Aha ahangaha twatangiriye mu ishuri murabyibuka, nanjye kuvuga ry'abahakanyi, kumvikana ko tugiye kurungurukamo gusa kandi turebeye hehe mu madirishya tutinjira mu rugi. Aho rero hari mu wa mbere, reka tujye no mu wa kabiri,
turebe naho biri guhabera nabwo ariko reka mbibutse ko ari uguhengeza ubundi duhite twiruka turebe ukuntu abantu benshi yewe n'abakristo bayobotse bene aya mashuri ni nka bwa buhakanye buzaza mu cyayenge ngo umunsi umwe umukristo umugera neza yasabanaga n'abandi benshi agasengana n'abandi benshi agakora ibikorwa by'urukundo bihambaye pe ku buryo bugaragara ndetse n'ubutagaragara mbese ari intangarugero muri iyo paruwasi nta makemwa pe nuko ngo igihe kiza kugera aza kurwara indwara ya kanseri yewe yenda kumwica nuko agiye kwa muganga kwivuza bamubwira ko iyo kanseri igeze kure ko asigaje igihe gito ngo apfe nuko abakristo muri iyo paruwasi birabashavuza bacyumva iyo nkuru nyine ibabaje bashimura imyambaro yabo maze batangira igisibo bisiga ivu ngo batakambira Imana itabare umuvandimwe wabo maze imukize yongera akomeza imirimo yari asanzwe akora imirimo ubugira neza ubwo birumvikana uhereye ku mutu ukagera ku mukuru bose batangira noveni nanjye kuvuga igisibo yo gusabira umukristo ngo Imana imukize kuko umukristo yari abafitiye runini muri iyo paruwasi nuko bakora noveni ya mbere barayirangiza babona nta kigenda yewe wongera nuko ndi ya kabiri nabo barayirangiza noneho batangira kubona atangiye kugarura ka mitende kugarura agatege nuko barishima cyane bati erega Imana iratwumva ntiyashobora gukoza abana bayisoni Imana ntiyazukora umuntu w'ingirakamaro nk'uriya ntiyabikora ubwo nanone barakomeza barasenga ko ntibacika intege batangiye wewe na noveni ya gatatu noneho basaba Imana ngo akire burundu noneho ubundi asubire mu mirimo yari asanzwe akora nuko barakomeza barahatiriza bashyiraho n'indi noveni nanjye kuvuga ya gatanu n'amasengesho menshi yo kwiyiriza no kwigomwa ngo nyagasani nyina kize uwo muvandimwe ariko cyaje gutungurana uko bakomezaga gusenga na kwa muvandimwe yakomezaga kurushaho kuremba nuko nyuma y'iminsi mike abashizemo umwuka yitaba Imana mwumva icyo gikuba ababyeyi reka rero twumve reaction zakurikiye urupfu rw'uyu muweke w'Imana nuko abakristo bamwe bati ngubu se twaruhiye iki tubyuka amajoro yose dukora za noveni amasegesho sinakubwira ngo tumusabira ngo akire nubundi si Imana nti turi ko bisoni abandi bati none se nimba Imana ari nziza koko ko kandi ngo abantu icyo bayisabye ngo ubu koko Imana iduhoye iki kwitubwira ngo dusabirane kandi twabikoze none dukojeje isoni none batemera bagiye gutuvugiraho bagiye kuduseka ngo twaruhiye ubusa abandi bati ariko ubundi kuki Imana ari uriya mugira neza itwaye kuki itari gutwara ababarozi abasambanyi abasinzi none itwaye uriya mugira neza ariko se niba Imana koko imutwaye niba idukunda kandi twebwe kuki dusijya agahinda nkaka nuko amwe guhera umunsi nyuma y'urwo rupfu rwo muboke w'Imana bamwe bafata icyemezo ninjye kuvuga cya simusiga ninze kuvuga cy'ububwa cy'uko batazongera kugaruka muri kiliziya batazongera kugaruka mu gatolika uko babona baruhiye ubusa abakristo abemera ngira irya shuri twavuze abakristo benshi turimo kwinjiyemo turi kwigamo yewe bamwe bafitemo na za diplome nanjye kuvuga ariko rwihishwa baryamanye ubuhakanyi wasanga urimo wasanga nanjye ndimo iyaba narinze aka kantu babyeyi ku isengesho ryanjye ridahindura Imana ko ahubwo ari njye ryakagombye guhindura la priere ne change pas Dieu c'est moi qui change yaba narinze ko nta muntu uhumeka uhindura undi muntu kwa roho mutagatifu uhindura abana be nkuko tumutegereje muri iki cyumweru byakagombye kuntera ishyaka nanjye ngahora nsabira abantu ubutitsa nkanizera ko Imana ibakiza igihe ishakiye kuko gukiza umuntu Imana ntabwo umukiza gusa kuri kanseri indwara y'umubiri gusa sida igifu n'izindi ndwara zose za hano ku isi ahubwo ko gukira nyabyo ari ukujya mu ijuru igihembo nyine cy'abagira neza iyo abiwe nabimenyaga nakagombye buri gihe kujya nsoresha isengesho ryanjye par la volonté de Dieu ndi Mana ibi byose maze kugusaba uyu murwayi nari ngutuye ntihakorwa gushaka kwawe amen gushaka ko Imana igukorwe buri munsi mu isengesho ryanjye cyangwa rya umuvandimwe mu Kristo nukagiye bagirwa mwako kantu j'allais dire element nutritif intungamubiri muri icyo kiribwa cya roho isengesho ugushaka kwawe Imana ni gukorwe buri munsi amen mwese Imana ibaho umugisha Imana data na mwana na roho mutagatifu amen padri masumbuko na disilasi wa diosesi ya Cyangugu.